akazi ni umugosi nyine wabigira akazi abandi nabo bakamenya ibyayo twagiye kwasuza aha mubona ni Rwamagana aho twagiye kureba inzu zigurishwa iki ni igipangu rero kirimo inzu zikodeshwa niriya mubonye na twatangiye tukamera bwa mbere iriya nzu ifite ibyumba bitatu salo na dushe na tuwarete imbere ikagira na n'izi anekise mubona harimo iki gikoni ndabona na robine y'amazi arahari hano mu gikari cyayo ikagira ni anekise mubona hakurya y'ibyumba nayo bibiri na salo ikodeshwa n'amapangayi ikagira n'iyo hakurya y'icyumba na salo nayo irimo umupangayi n'icyo gikoni cyayo n'izi tuwarete z'inyuma n'amadushe iki gipangu cyose mubona ni hano i Rwamagana aho bita muri Kigabiro kuri ADEPR neza kigurishwa miliyoni 8,500,000 8,500,000 iki gipangu cyose kirimo izi nzu zose ubona urakegukana ni za mari ujya wumva ziba zipfushije tujya tubabwira ufite rero kuba yahagera yanyaruka imari ntimucike iyo n'amazi uzifite amazi mu gipangu cyayo ku bundi busobanuro uhamagara kuri 0,7,8,13,12 cyangwa uhamagara ku murongo wa tigo 0,7,6,5,6,5,3,0,9 hano umurenge wa Kigabiro i Rwamagana ubu niho inzu ziri
Okay, urakoze. Okay. Nakagaruka cyo cyaho.